Niba rero unanijwe n'iki kiziga cyangwa se iyi cycle, urifuza, wamara kwifuza ukikinisha cyangwa se ukareba izo filime, ukareba ayo mashusho, cyangwa se ukaryamana n'uwo musore cyangwa n'uwo mukobwa, wamara kuryamana nawe ukumva uricujije cyane, ndetse ugasenga, ukihana cyangwa se ukihisha, warangiza kubikora gutyo, ejo ejo bundi bikongera, ugahora muri urwo ruziga, ugenda ugaruka, ugenda ugaruka, ugenda ugaruka, ugenda ugaruka. Irari ryakwambuye amahoro, irari ryakwambuye ibyishimo, irari ryakwambuye impamvu y'ubuzima, usigaye ubaho ukumva nta kindi ubereyeho. Ngwino kwa Yesu, ngwino kwa Yesu. Gukira kwawe guhera mu guca bugufi, guca bugufi ukihana, ukamubwira ibyawe. Rero kora ibi bintu: bwira Yesu ibikuruhije, umubwire ati: "Ndananiwe, ntacyo nshoboye ngewe, ibi ngibi sinabyishoboza. Mana, mpa imbaraga, shoboza, ndwanirira." Hariho bamwe bagerageje kwirwanirira biranga, washyizeho strategy zo gukuraho irari biranga, cyangwa se ukabishobora iminsi 3, 4, 5 bikanga. Hariho n'abandi bageze baravuga ati: "Noneho kuva ntakibishoboye, reka mbyakire ko ari intege nke za mubiri, reka mbyakire ko ntabishoboye, nibereho muri ubwo buzima." Oya, wibyakira, wibyakira. Waragerageje, warananiwe. Iki ni igihe cyawe rero cyo kuvuga ngo: "Yesu, mfasha, nkiza, mbohora, ngobotora muri izi ngoyi z'icyaha." Yesu rero arakumva, Yesu arakubabarira, kandi Yesu aragukiza.